ejo nari nababwiye ubutumwa marayika yampaye i Burundi hari amatora kandi mbona abantu bose bamaze gutora ngo perezida naveho 99% bose bavuga ngo naveho cyane rwose kandi wari ufite amatora yari marayika niwe wanyeretse ikayi nini cyane cyangwa se registre nini cyane abantu bose batora ngo perezida aveho abantu bose batora ngo perezida aveho ntegereza uwavuga ngo agumeho ndamubura ibi byose rero nabonye mumbwira muri comment murabeshya ntabwo mukeneye neva harimo uwambwiye ngo ahari ngo ibintu uri guhanura ngo wibwira ko uzahita uba ubona nationalité y'u Burundi nje ntabwo ndi guca ingero ngo mu gihugu ndagifise ntabwo ndi guca ingero ngo mu mpamahera iyo nyakenera antunga mbanyafite nta meshi nari kugira ariko sinari kubura mbeshaho sawa reka cyo kinzinduye Perezida Evariste Ndayishimiye hano tugeze turi ku munsi wa mbere w'imisi 7 kuri kalendari y'abaromani asimbutse ipfu inshuro 3 hamwe yarahakijwe kudeta ubwo yaragiye mu Bufaransa ibyo bitihwe ni muri uku kwezi ubwo icyo ni icya kabiri nyine ngarutseho ku byo tugiye kuyaga hano icya kabiri yagiye mu ikomini imwe mu by'ubutare murabyibuka ko ubwo butumwa twabutambukije sinzi ibyo bateze sinzi ibyabaye naho arahakwa simbisubiramo nyine narabivuze ni muri uko kwezi twibukiranye ko Imana yari yabwiye neva ngo uruhigi rukuriho rw'Uwiteka kiya aboshezererereremo ejo bundi kisasa arakoroka mu bagiyeyo bose mu babayeho bijya bibaho ko umuntu asita ariko uburyo uyu yaguye akagwikirabira akagwa igihumure akarokorwa n'umuzungu yawiriye ariko bikanga n'ubundi abone umuntu aguye ku makaro ko wagwa kose bigira impact bikugiraho ingaruka ubwo n'ubwa gatatu narobwe ngo uruhigi rw'Uwiteka ruri kuri perezida wacu Evariste General Major Ndayishimiye uruhigi kandi rumuriho rumuhiga ngo bigende gute wibaza rumuriho rumubwira ngo manda yawe yarangiye harimo abantu bambwiye ngo send the definite ngo bazi kuraguza ngo baraterekera ngo ibintu basenga ngo birakomeye ngo ntago ngo Farawo yarafite abarozi igihumbi kirenga ibihumbi birenga yaguye hehe wibaza shitani hajya shitani arafite ijambo imbere y'Uwiteka Imana nyiringabo na Israel aje gusoza isezerano Bibiliya ivuga ngo isi yavaho n'ijuru rikavaho ariko uwizera azabona azahabwa amasezerano isi nibizavaho ijuru rikavaho uwizera azabona amasezerano none mushaka kumbwira ngo isezerano ry'u Burundi Imana yavuze nubwo njye ari ryo ndi kugarukaho sinjye watangiye kurihanura cyakora ndi mu baherutse ndi mu banyuma bagiye kuripfundikira ibyo guhanura ngo Burundi buzatera imbere ngo nivavuyeho nta wundi muhanuzi uri inyuma yanjye cyakora buna bahari sinjye nyine rabanuzi ibihumbi 7 bitapfukamiye bayari dufatikanyije igikorwa cy'Imana ntanazi nanjye batananze tutanavuga ururimi rumwe ariko mu Gifaransa mu Cyongereza mu Giswahili mu Kirundi hari inkuru nziza nuko yenda bibihishe bibomana nibi byaba abamama 23 bikabomana ibyo byose bikagenda bihuza na politiki y'u Rwanda n'u Burundi ngo bitameze neza je ntabwo ari byo nubakiyemo si byo byampagurukije nubwo mwari kuba muri inshuti musangira kabisi nagahiye kwibugande nababwiye ko Museveni agiye gupfa si inshuti n'u Rwanda si inshuti n'u Rwanda nukuvuga ngo ntabwo ubutumwa bwiza tuvuga dushingira
ku cyuka kibi, ku nzira mbi, izo nanarize nk'umuntu muzima nanjye nazikoresha no mu buzima busanzwe. Na hano buno nuko yenda muri uku kwezi afite message kandi ni gusenga cyane kugira ngo uhoraho isezerana risohoze, hatabonetse ihonyabwoko nk'iryabaye ngaha, hatabonetse nk'iryabaye hari mu Bayahudi nkasanura. Ariko anarize n'ubutaha hari igihe uzajya ujya kubona ukabona hano ushyizemo video ndi kukubwira iby'iyi ntambara yaha naha, ndi kukubwira iterambere rya Afurika cyangwa se imitego ya Afurika cyangwa se urupfu rwa Afurika cyangwa urupfu rw'igihugu cyangwa urupfu rw'umuntu. Ofete ntabwo hano ntabwo akanwa kanjye kanyuramo ubuhanuzi gusa, ahubwo ikintu cyose kitagira ingaruka ku bugingo bwanjye, kitagira n'ingaruka mu buzima bwanjye bishingiye ko naba ndi gukorera nabi Imana nakivuga. Koko ntabwo n'ubundi nirirwa mpanura ngo ndare impanuro ya umbona rimwe ku munsi, ubuzongera umbone ejo nk'iki gihe ningira amakuru nahawe. Yesu ashimwe. Rero nari nkiraho asimbutse ipfu zinga eshatu, ukwezi kutararangira. Tugeze mu matariki angahe gabasha? 23 kugira ngo turi 23 uyu munsi. Dushigajemo iminsi 9 kiyaboshezerererebo. Iyi minsi 9 isigaye rero, hasigaye iminsi 9 n'injyana mu ubundi muri ibimenyetso navuga ngo byarangiye. Nibiba bisigaye biba ari bya bindi by'aba Tomasi batamenye ibyabaye. Nega nta nubwo amakuru yose Imana isohora abantu bose bayamenyeraho. Hari amakuru muzamenya mwese icyarimwe, ariko hari ibindi biba ntubimenye. Nubu wasanga nanjye hari ibyabaye ntaramenya. Ibi by'ikisasa rero neva naho Imana yaramurokoye iramusimbya, ariko imwereka ikimenyetso. Rwa ruhigi ruba ruribonekeje rw'Uwiteka kuri Neva. Uyu munsi wa none Neva ari kugendana ubwoba, ntabwo akidegembya nka mbere. Ibintu yabonye kwa amazi atakiri yayandi, amazi ntakiri yayandi. Ubu ni ukoga mpagaze, kubera ko Barundi bahize hanze. Afite ubwoba bwo kwibaza ngo barataha gute, abari mu gihugu babakire gute. Ese koko ni njyewe utembagaje sendi de defuded? Kandi kira kintu cyarabavunye, utagira ngo wayobye arayoba gatibika. Iyo bamubwiye bati wayobye, agasanga aragenza ibirometero nk'ibihumbi 5 ndugu yangu, biba bigoye. Na hariya rero ikintu sendi de defuded yubatse n'uruntu runini cyane, ariko rudafite umumaro Imana ishaka cyangwa ikunze. Wowe yenura nabikunze sava. Bityo rero byatuzikamba, bimurusha ubushobozi, bimurusha imbaraga, bimurusha inkomezi. Kugeza uyu munsi Everest ndayishimiye nawe ntafite ayacira namira. Kandi ibi ngibi ntabwo ari emiri kumuhiga, si u Rwanda ruri kumuhiga. Ibyo ubu nta nakibireba, nta nakibirimo, ahubwo afite ubwoba bwo mu gihugu imbere. Ubu imbere niho intureka iri. Nigeze hano mbabwira ngo hari imbunda nyinshi, ngo inama zateranya, amahera yegeranyijwe. Abumva barumva, batumva kila mutu na gikapu chake, kila mutu na muzigo yake. Ndiho yantumye ngo mbwira bumvira, naho abatumvira muzibonanira. Ndiho yantumye ngo mbwira bumvira, naho abatumvira. Ndiho yantumye ngo mbwira bumvira, naho abatumvira bazibonanira. Ndiho yantumye ngo mbwira bumvira, naho abatumvira. Ntabwo Imana yisubiye. Amatwi yawe hari inkuru ategereje, amaso yawe hari inkuru ategereje. Ibirenge byawe hari ahantu bigiye kwinjira. Erega buno hari abahivi bicaye mu mugisha, hari abaheti bicaye mu mugisha. Abo bose rero hari amavubi y'Uwiteka agiye kwirukana abahivi, abaheti n'abayiwesi. Abo bose baravamo.
hano hari abantu bashimusa amatongo, abandi bashimuta ibindi, abandi bashimuta ibindi. Kira umuntu wese yabaye nk'uri gusahura no gusahuranwa. Buno Imana igiye kubishyira ku rutonde. Ubishyire ku rutonde Mana. Imana igiye kubishyira ku rutonde. Kandi ibindi seriye. Rero ibimenyetso Imana ishimwe ko tugeze kuri 99 mu gihe cy'ibimenyetso, kuko hari n'abambwiye ngo amatariki ngo yageze ngo wagiye uvuga ngo wandika. Nababwiye ngo umva icyo akanwa kavuze, kurikirana ibiri kuba, kuko ni ubuntu. Kanda subscribe ujye umenya aho tuvuye n'aho tugeze, cyangwa se sabone. Umukama guhezagire. Rero jye nababwiye ko kwa 11 ibimenyetso bizibonekeza. Ntabwo nababwiye ngo neva azapfa mu kwa 11, ariko koko nge sinica, ariko koko Imana yica ikanakiza, itwibira akabanga. Ibyo rero birorere ko biri mu buhanuzi, biri mu byagezwe by'Uhoraho, bigiye kwibonekeza. Ariko ntabwo nzi umunsi nisa Yesu araza nk'umusuma. Ariko icyo nzi cyo ni uko bikwegereye, biri bugufi bwawe, aho nyine bugufi bwawe. Yesu Kristo mwana w'intama w'Imana. Uko kwa 11 ukwa 12 ntabwo byijyana, ntabwo byijyana. Uwaremye iminsi, uwaremye amasaha, uwaremye amatsiyeri, uwaremye amajoro, uwaremye amanywa, uduha umwuka duhumeka, muba ari we mwizigira, muba ari we mwizera. Isezerano rye ni ukubajabutsa. Icyubahiro ni icy'Imana. Naho ibindi iby'abapfumu mu Burundi bitaye agaciro, byishimikizo bitaye agaciro. Buna aho mugeze, kandi nibyo navuze si bicyo abadediyo baba bihana, baba barihanye gusa, ahubwo barondeye ngo bacecekeshe, ngo bampe amahera mpore. Ibintu byabo bibona uko bikunda cyangwa uko bitera imbere. Mugabo ngewe ngire nte mpore. Rero uyu munsi mbona marayika azanye registre nini. Hano hari idarapo ry'u Burundi na hano hari idarapo ry'u Burundi, kubera ko ijambo ry'Imana ngo ninjye wimika abami nkwimura abandi. Marayika arambwira ngo iki ni igihugu cy'u Burundi, urebe iryo darapo. Iyi ni ikayi iharuwemo abarundi bose. Abari butore yego ni yego nyine, abari butore oya ni oya. Hari uburyo uhoraho afata indome akazagrandisa zikaba nini. Mbibona uko aragrandisa, arambwira ngo iki kibaya cyuzuyemo abantu bose bagiye gutora. Abari butore oya mujye gutonda hariya, abari butore yego mutonde hariya. Mbona hari idarapo abarundi bahinyanyuye rya kera n'iri riri gukora. Noneho abawe yabari bari kuri iryo rya kera riri kumwe n'amahera ya kera. Mbona rero n'irindi darapo rishya iri ngiri buno riri gukora riraha, naryo riri kumwe n'amahera y'ubu, arimo za 10,000 za 5,000. Abo ni abayego, nabo bajye kuri iryo darapo rishyashya. Marayika rero aravuga ngo gutora kwatanguye. Byabaye nka kumwe umuyaga uhuha amazi yose akajya aho umuyaga ugomba kwerekeza ayo mazi, niko byahise bimera. Mbona abantu bose bihuhiye kuri rya darapo y'ubu n'amahera y'ubu. Hama mbona abamarayika bari mu kirere hejuru bavugije inzamba ivuga ngo umugeni aratashye, umugeni aratashye, umugeni aratashye. Tipo keshezere zangira ubwoba numva marayika ari kumbwira ngo ayo madarapa abiri ubonye mu gihugu cy'u Burundi umugeni aratashye. Kandi nabonaga abamarayika ku bicu, mbona bafite amakondera za neberu, ishako n'imyirongi bavuga ngo umugeni aratashye, umugeni aratashye, umugeni aratashye.
ni ukuvuga ngo hari abakoze nabi bagomba kujya mu muhero, hari n'abakoze neza bagiye kuba abaragwa mu gituza cya Aburahamu. Nimvuga icyo ntiwumve icyoba, ntiwumve ubwoba, koko gupfa ni inyungu ku mukristo wese w'ukuri. Yesu Kristo mwana w'intama w'Imana, Umugeni aratashe. Rero nta rugi mwakingisha, nta n'icyakorwa, nta n'icyashoboka, nta n'igihari, uretse ko mugiye kubona buno buvugishwa uhoraho abushyira mu bikorwa kandi bugasohora neza, umutima mwiza n'amahoro ntangere. Yego, mbona korari yo ku Ntahangwa iri kuririmba, kandi mbona uriya mwungeri w'Ikiremba Eri, mbona niwe uri kuyidirisha, bari kurepeta indirimbo z'umuntu wapfuye bitunguranye, zizaririmbwa ku kaburi cyangwa ku mpanda. Mbona nyine kumwe abadirija baba bagira kuno batanga amasinye, niwe nabonye. Hama umukama arambarira ngo mbibabwire, mbibamenyeshe, mberurire, wumva utumva, ufunga amatwi y'ingungu ubyaye. Bino uzareka kubyumva ariko usange ku nzira babyanditse, utambuke kuri radiyo wumve biravuzwe, mugenzi wawe wabyumvise wumva arabivuze. Nta muntu ufunga amatwi ngo Imana iburahinyura ngo ibwire umutima we ikigomba kuwubwira. Ubyumva utabyumva ntabwo uzigera uninira Imana, kuko Imana iyo yinjira idodora mu nyungu zawe, ariko yo yinjira, yakinjira par force, yanakinjira muri negociation. Rero uhoraho yinjiye i Burundi muri force, ntabwo ari negociation yuko ngo mwabyemeye, abadede babyemeye, oya, we yaje. Ari umuperezida umwe nabonye ari kurira Guinée, wo muri Guinée, aririra neva. Yego rwose arira cyane ngo ababajwe n'urupfu rwa mugenzi wiwe, mukama w'ikigongwe. Ibintu mwapanze, inama mwakoze, amasezerano mwagiranye y'umwiza n'umwijima, byose Imana bitesheje agaciro cyane rwose. Imana yabitesheje agaciro. Uyu munsi hategerejwe iki? Hategerejwe iki? Turi mu masengesho, icyo dutegereje n'icyo, icyo turorereye n'icyo, duhagaze mu cyapa. Niyo mpamvu bamwe barara bumvise imbabazi TV gatatu, ibyakozwe, ibyabaye, ibiri kuba, abandi mu gatondo, abandi mu ijoro, abandi ku murango. Ni ngombwa koko. Iki ni ikinyamakuru Uwiteka yahagurukije, anyigisha Ikirundi ntari Umurundi, anyigisha byose kandi nta nyungu mbifitemo. Nge ndiga Ikirundi nzagikenere hehe? Ikirundi nikiba muri mashine ni nk'Ikinyarwanda. Yego, sa n'umuntu wagira ngo nanjye nahunze igihugu cy'u Burundi. Je nta muntu nahunze, je nta wundondera, nta umpiga kubera ibi ndi gukora. Mu busanzwe jewe nta bibazo bindi, mugabo Imana impagurutsa mu buryo nanjye ntazi. Buno njya nitekerezwa ko nkaraba byo ndimi byo mvuga, nkavuga igukweri. Uyu ni umugambi w'Imana, itaba umugambi w'Imana. Nanjye nakabaye ahubwo ndi mu badede, ndi imbere, mfite umupira wanditse uriho inkona,
mfite biriya byose n'ibirango bya CNDD-FDD ibintu ari uko bibaye. Nagira ngo ngumenyeshe ko rero umuntu akizwa rimwe ntakizwa kabiri, umuntu apfa rimwe ntapfa kabiri, umuntu avuka rimwe ntavuka kabiri, kandi uvutse aba yapfuye. Ntabwo nduta ntuzi uyu nguyu Adolphe shimira Imana, mwaramwishe. Sinduta nkuru nziza, mwaramwishe. N'abandi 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 mwagiye mubica nabi. Uyu munsi ariko iminota iranjyanye, hari ubutumwa hano, hari ubuhanuzi ishaka gutambutsamo hano mu gice cya kabiri. Munyemerere mbanze mutambutse. Nukuri sabye ikigongwe, nimbona iminota ihari turabandanya, nitahaba ndabikomeza ejo. Hari iby'umwuka numva ngomba binyuzuye, n'abamvu nifashe binyuzuye ngomba kuziziwaya. Noneho abakotereta nyine, umujinya wica umupfapfa, ishyari rikica ubuza ubwenge, niko Bibiliya ivuga. Nibazi watu Yesu, twese tuguhimbaze, ni wowe wadupfiriye, Yesu mwana w'intama. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Twari imbohe za Satani, twari mu mibabaro, yatubohesheje ingoyi, Yesu aratubohora. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Tuguhaye imibiri yacu n'imitima n'ubwenge, kandi ibyo dufite byose bibi byawe mukiza. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Tuguhaye, tukwijeje cyane cyane ko kushobora rwose kuturinda no kutwoza ibyo twagucumuye. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Mwami Yesu, ndakwinginze ijambo tugiye kuvuga si iryacu, si iry'igihugu, si iry'umuntu yadutumye, si iryo twitumye ngaha. Ni wowe
wadutumye ngo dusakaze ubwami bwawe mu batuye isi bose. Ndagushimiye rero hano ku Mbabazi TV gatatu, abantu hakoranyiriza, abantu hahuriza, kugira ngo mwami babashe kwakira ijwi ryawe, inzozi yerekwa, ijambo, buri kimwe cyose mwami. Turagushimira rero nyaguhora ku ngoma, umwigisha n'umwigishwa uzurizwa imbere yawe, hamange mbure, hamange ceceke, ariko wowe muri jye imirimo yose, ibikorwa byose mbishengero ukoreremo umurimo, hama umugisha intama zawe, umugisha n'izina Yesu Kristo, abana bawe, icyubahiro ni icyawe. Urakoze rero, utangurane natwe, usozanye natwe, mu izina ry'Umunyanazareti, amen. Yesu Kristo nashimwe cyane. Nge ni Habiyambere Marite, nguhaye ikaze mu butumwa bwiza mu gice cya kabiri. Uyu munsi turaganira gutwara intwaro zose z'Imana. Pawulo avuga ubutumwa ageze mu Bikorinto, mu Batesalonike, mu Bagalatiya, mu Befeso, cyangwa se no mu Baheburayo. Aho hose iri jambo ryarakoreshejwe, ndetse uyu munsi muri kinyejana turimo natwe rirakoreshejwe. Mutware intwaro zose z'Imana. Nge nimbigarukaho rero, ntutware intwaro ntoya, ntutware intwaro ishaje. Mu ijuru ntabwo haba imbunda z'uburofa n'ubugoryi tugomba gukoresha mu ngwano cyangwa mu ntambara. Mu ijuru ntushobora kuba batanga intwaro zifite kuba zikora ku rwego ruciriritse. Mutware intwaro zose z'Imana. Ni zingahe umuntu akwiye gutwara? Ese kubera icyo umuntu akenera intwaro? Ese ubundi umuntu agiye he, avuye he? Ese ubundi umuntu ari kurwana n'iki kugira ngo yitwaze intwaro? Kera iterambere ritaraza, abantu bagendanaga imihoro mu ijoro, abandi bakagendana inkoni. N'ubu hari aho bikiri. Kera abantu bagendanaga ibishirira cyangwa se imuri. Uyu munsi wa none tubonye Profete Pawulo avuga ngo twara intwaro zose z'Imana. Uyu mwaka tugiye gutangura, ibihe twimirije hano imbere, ni ukuri udafite intwaro, kandi apana intwaro nkeya, intwaro zose, ntabwo azajabuka. Intwaro zose z'Imana. Kubera iki abadayimoni iyo baduteye bo bazana intwaro zose z'abadayimoni? Kubera iki shitani we arashisha intwaro zose kugira ngo agwishe, akorore, akureho iby'ubukristo? Natwe umwuka wera avuga yeruye ngo dutware intwaro zose z'Imana. Naho tugiye kuyagira, ni ukuvuga ngo ibi bintu byabaye ku ishengero, ibi bintu biba ku bakizwa, ibi bintu byambayeho, ibi bintu byabaye ku bandi, biragatsindwa ko warwana utagira intwaro. Kandi hano dufite abakristo bari kurwana urugamba nta ntwaro namba, nta n'inkoni. Imbwa ari imbwa yonyine, ntushobora kuyirukana nta nkoni ufite, ntibishoboka. N'umubu ari umubu, ntushobora kuwikuraho nta maboko ufite. Rero hano nimbigarukaho, dufite agakiza, dufite iby'imwemu, dufite ubutunzi bwinshi, dufite amasezerano menshi. Kubera iki tugenda nta ntwaro? Kandi bivuga ngo mutware intwaro zose z'Imana. Ubundi ninde uzitanga? Abakristo bazifatira he? Abakristo bahurira he nazo? Tuzibarangire gute? Tuzibabwire gute? Hari intwaro irasa ubukene nubwo bwakuzengereje, buriya iyo ntwaro irahari. Hari intwaro irasa uburwayi nubwo uburwayi bukuzahaje. Hari intwaro irasa imanza, aba bantu baburana amatongo, ibintu by'imanza, abantu bajya mu nkiko bakajya kuregana. Hari intwaro irasa ibyo bintu. Hari intwaro irasa ubukobwa umuntu akajya gushaka. Hari n'intwaro irasa ubusore umuntu agashaka. Hari n'intwaro umuntu arasisha inyatsi agatandukana nayo. Hari intwaro urasisha umurozi ntabeho. Birababaje ko buno uri kurwana
nta ntwaro ufite cyangwa se ukaba utanabyitaho, ukaba utanazizi, ukaba utanajya uvuga uti ariko intwaro ko numva ubundi njyewe ndashisha iki, ni mitrailleuses ndwanisha, ni RPG, ni pistoli, ni burende, ni misile, ni karichinikofe, ni sitirimu, ni indege nkoresha mu ntambara. Ni ukuvuga ngo umuntu wese uri mu ntambara abanza kumenya uwo bahanganye ubushobozi afite, ukabasha kumenya imbaraga afite, ukabanza kumenya iyo akomoka n'iyo azananye n'umugambi umuzanye ku buzima, kuko habanza gushwana, kudahuza, kutumvikana, bikavamo ingwano. Ese uri mu ngwano? Dufashe igihe mu ntambara turwana n'isi n'umubiri na shetani. Intwari irasa umubiri, intwari irasa shetani, intwari irasa isi. Urayigira? Warazihawe? Urazizi? Turi mu mahombe y'imisi 15. Ese uko twarashwe ubushize, n'ubu nyine bagome barasa amaguru, bagome barasa amaboko, ntabwo bararasa umutwe, ntabwo bararasa umutwe, turacyahema. Uhoraho yaduhaye atibari y'umutwe n'umutima n'ubwenge, niyo mpamvu tukivuga. Ariko twararashwe, bamwe bararashwe, inzoga zirabahirana, abandi bararaswa bajya muri politiki, abandi bajya mu bwicanyi, abandi bajya mu bumaraya. Shitani hari kuri kamera arasa ubudatuza, arasa intama z'Imana. Hayi data wa twese, arasa abapfuye, abavunika, utujoriki, ababivamo. Uyu munsi wa none natwe turi kandida kuko umwanzi araduhiga, kandi akaduhiga mu mwuka, akaduhiga no mu mubiri. Pawulo rero ngo abyitegereje abwira abantu ati bintabyo, nimwambare intwaro zose z'Imana, nimwambare intwaro zose z'Imana. Mu birenge ukwiye kugira ibirenge birwana, pekeshezerebo. Ibiganza byawe bikwiye kuba birimo imbunda zirwana kandi zikora. Mu maso hawe, mu ruhanga rwawe hakwiye kuba aho hantu harwana. Akanwa kawe kuko kuba nk'aka Eliya. Haleluya. Ukwiye kuba uri umuhizi, ukwiye kuba uri umuntu udasanzwe, ukwiye kuba wambaye intwaro zose z'Imana. Niba hari ibintu banyanyagije, ibirenge byawe bikwiye kuba bikandagira mu izina rya Yesu, ugakandagira inzoka na sikoropiyo. Iyo ni intwaro Yesu yabwiye abantu, mbogeje ibirenge muzagenda i Samariya, mugende i Yudaya, nimuhagera mukandagire nyoka, mukanyage nyoka na sikoropiyo, mukandagire inzoka, mwongereho na sikoropiyo. Ubwo ibyo birenge byawe ni imbunda idasanzwe. None uyu munsi amarozi barayagutega, ukamara ukwezi kose ugenda uhinyagira. Ibyo birenge ninde wabyogeje? Nta ntwari irimo. Iyo biba birimo ubumara, iyo biba bifite ubushobozi, iyo biba birimo ubutware, ntabwo biba bimeze uko. Atunganya ibiganza, atunganya amaboko, aravugira ngo nimugende mu mahanga yose, muzarambika ibiganza ku barwayi bazakira. Icyo gusa, muzabarambikaho ibiganza bazakira. None amaboko yawe, Yesu arongera n'ababwira ngo umugombozi nyawe arigombora. Niba warabatijwe mu mazi menshi, ukagira ikirenge mu cya Kristo, ukaba uri umunyamasengesho cyangwa ukaba uri umukristo, habaye iki kugira ngo amaboko yawe batagukiza ariko batakiza n'undi? Iverifiye. Ngo nuko Samusoni aritugatuga, agasatsi karamera, kwizera kuragaruka, aritugatuga, iby'impembo biragaruka, aritugatuga, iby'umwuka birongera biba bishya muri we, aritugatuga. Pe arazeziwaya, ngo biradiduka, hapfa benshi kuruta abambere. Kandi yari yarakorokeye kwa Delila. Uyu munsi wa none ni wizera, uyu munsi wa none ni wizera. Ndaguhamiriza, ndakubwiza ukuri ko kwizera kwawe, ukizera ubutumwa bwiza, haleluya, ukizera Data, ukizera n'Umwana n'Umwuka Wera, ambara intwaro tujye kurwana. Abanzi urabafite, ibibazo urabifite, intambara urazifite, ntabivuga, nukuri uri n'akaga. Ambara intwaro zose, kenyera zigume, kweta inkweto, funga setire, va chapeau, ambara ga, ikosantare, turwane.
abantu bacu bakizwe, turwane tuve mu bukene, turwane Afurika iboho, turwane igihugu cy'u Burundi, turwane. Harimo abantu badakunda ingwano bakabaho babigendera kure, babyitaza babikwepa. Iyi ni intambara y'umwuka, ntabwo ari iy'umubiri. Ariko vate ni komba, tupigane. Mungu atupiganiye katika jina la Yesu Kristo. Nagira ngo sabe shimitse ambara intwaro zose z'Imana nkuko Bibiliya izivuga. Je hano ntazo ndi buvuge, nge navuganye. Nge mvuga navuga izo mbona nge nkeneye, ariko wereba intwaro ukeneye. Icyo uhanganye nacyo nicyo utumirizaho intwaro yacyo. Niba ufite ikibazo cy'uko uterekwa, ubwo amaso yawe imbunda yayo ntikora. Niba ufite ikibazo cyo kutumva, menya ko mu matwi yawe hari ingorane. Umuntu intwaro akeneye bivanye n'urugamba arimo niyo atangamo komande. Niba turi kurashishwa n'indege, dukwiye kuba duharanira gufata ibibuga byose abadayimoni bahagurukirizaho izo ndege ziza kugutera. Dukwiye kuba duhagaze mu kwizera, tukagira ataki ko wifi konegisiyo yose ihagurutse amadoroni yo kukurasa akwiye kuvaho, bikwiye guhagarikwa. Rero bivanye n'ingwano uri kurwana, ni nayo iguha gupfukama uko ugomba, ni nayo iguha gusenga uko ugomba, ni nayo iguha intambuko ushaka. Mugabo niba uri amahoro ukaba umeze neza, utabarege, tabara bene wanyu. Manumva isengesho ryanjye, manareba agahinda kanjye, icyo wingingira nuko bene watubakizwa. Manumva isengesho ryanjye, manareba agahinda kanjye, icyo wingingira nuko bene watubakizwa. Sekaro na Petero bibera mu ruzabibu, ayo bakoreye yose ayamarira mu nzoga. Manumva isengesho ryanjye, manareba agahinda kanjye, icyo wingingira nuko bene watubakizwa. Uwo ni Gitwaza wakopoje iyo ndirimbo. Nje nicyo yenda mvuze, ariko ubwo mvugira Kristo, kuko Yesu we afite icyifuzo cy'uko twakizwa uhereye kuri nge. Twakiza tukaba dukijijwe, hama natwe tugakiza abandi. Habura iki rero ngo dukizwe? Habura iki ngo dukize? Nta ntwaro, twagiye mu rugamba nta ntwaro, turi kurwana nta ntwaro vrema. Ubwa mbere wararashwe urahomba miliyoni, ubwa kabiri uraraswa barakubenga, ubwa gatatu urarasa urabenga, ubwa kane urarata, ubwa gatanu urarata. Uri muri Afurika wakabaye uri i Burayi wakabaye uri muri Amerika, ntuzi espace ukwiye kuba harugwamo, nta rutonde ufite, ibintu byawe nta formule bifite, nta rutonde, nta akureri n'imwe ibintu bye bifite, nta kajagari, nta kavuyo. Ibyo bintu byose umwanzi aho niho anyura, yamara kukugota impande zose, ntubu ukibasha no kurwana. Nawe niba uzi ko wazengurutswe, shitani ari kukubwira ngo manika amaboko, horemi. Shitani ari kukubwira ngo horemi, manika amaboko, duza amaboko, abakubwira ngo gwa, bivemo, hagarara cyangwa tukwice. Niho umuntu ahita ajya mu bapfumu, niho umuntu ahita ajya mu ngeso mbi, niho umuntu ahita aba mubi, niho umuntu ahita akora nabi, niho umuntu ahita arangira. Uyu munsi wa none wari ukwiye kuba umenya ko urugamba umazemo igihe nta kure cyane Imana itakura umuntu, nta kure cyane Imana itakugeza. Ambara intwaro, Yesu yiteguye kukurwanira kandi nawe witeguye kurwana. Va komba, vateni ya komba, pigana. Mungu akupiganie, komba ya mwisho. Nuku kwa 12 komba ya mwisho, nuku kwa 12 n'amasengesho turimo nabindi. Ibipfa bigapfa, bikira bigakira, iby'urungabangabo sefini kwa herini bigomba guhera mu izina rya Yesu Kristo.
rero sabiye umuntu wese uteze amatwi Imbabazi TV gatatu, ndagushimira gukanda like, buriya like mamunyereka ko mwakunze ijambo ry'Imana ririmo aha. N'ababyibagirwa bajya babimbwira. Derine nabonye anyandikira ngo ashaka kuzaragwa ikanani muri komenti zose ndazisoma buriya. Mu bantu 100 abantu 10 bavamo bakadutuka, ariko baranimuka banga. Harimo umuntu unyandikira ngo komenti ngo bari kugutoka profeti. Uyaye uwo ni udusunikira ku rugamba. Udafite Goliyati Imana yagaragarira he? Udafite batobi y'abasa ni barati wahanura ute, wasenga ute? Ubu turi mu masengesho. Abo rero twe badusunikira ku Mana bose, mwe mudutuka, mwe mutubwira nabi, mwe mudukoba, no kuri WhatsApp uje baranyandikira ko ntababoroka. Wagize ngo nuko ntazi kukuboroka, nuko ntazi kugusubiza. Uyaye twe twemera abakotereta ku buzima bwacu, koko na shitani ni kotereta. Murankunda ko tutavukana, ko tutava indimwe, ko aho ngiye atariho mugiye byagenda gute, kandi ko ntazahinduka. Hama rero rwose ndabaremesheje, ndabahumurije, umukama aninahazwe. Umuntu wese igitekerezo cye kiba kibi kiba cyiza, uruhande rumwe cyaba kibi, urundi ruhande kikaba cyiza. Kuri we agitanga yumva ari cyiza, kuri njye nkakibona ari kibi. Kuri njye nkitanga numva ari cyiza, kuri ukakibona ari kibi. Ni uko isi yubatse. Ijambo rero mbwirije, mwambara intwaro zose z'Imana, koko isobanukirwe ko ubundi ukimara kuva mu mazi menshi wari utanguye intambara. Genda iminota iragiye, reka nzagikomeze ejo iki cyigisho, ejo nzakibandanya kugira ngo mbasobanurire. Genda n'intwaro z'ingenzi zikenewe, mbasobanurire n'igihe urugamba rutangira n'igihe ruzarangirira, n'abarurwanye bagatsindwa n'abarurwanye bagatsinda. Urumva rero mbyinjiyemo byose, kandi nawe rwose ugomba kumenya ko uzatsinda. Giso y'ibyo byose niwemera kurwana igare gutsinda, niwemera gutsindwa ubwo ntiwirwe unarwana, kuko habamo abantu bamanika amaboko batarwanye bati ngiye rwose shetani nduwawe n'ibyanjye byose n'abanjye. Yego ya Mwami Yesu turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo, wabanye natwe, uri Alpha uri Omega. Urakoze kudutangirira no kudusoreza, kandi tugushimiye iminsi irangiye turi gusenga tukuragije n'isigaye. Umwigisha n'umwigishwa twuzurizwa imbere yawe iteka ryose. Amen.